None Monica, nkubaze, turi ubuyobozi bwacu. Uyu mwana tugusengera hano, Ono omwana bwe baali bakusabira wano, wari umwaka wa kangahe uje hano? Bavuga ngo Nari maze ujya imyaka kuza. 20. Yali amaze emyaka 20. Nari maze imyaka 20. Yali amaze emyaka 20. Umwaka wo namariye hano nsenga wari uwa 21. Omwaka gwe yabeera wano nga ku 21. Mbyara mvuye hano mu mwaka wa 22. N'azaala ng'avudde wano mu mwaka. Reka dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Amen. Reka mpagarare nawe dushime Imana. Leka ayimire naye kwebaza Katonda. Ubujulizi ni burebure. Obujulizi bwe bannaye buwanvu. Yibare Imana yanyuzemo. Yeebale Katonda kubanga yampitira. Ngasengera Monica, Nsabira Monica, Imana ikamuhereza umwana. Mukama n'amuwa omwana. Amen. Ku mwaka wa 21, Omwaka gwa 21, Imana ikamuhereza umwana. Mukama n'amuwa omwana. Najyaga mburira Nali ntera okubuulira mu bantu mu by'ukuri bari baratamwe, mu bantu abaali batamibwa edda, batumva ubutumwa. nga tebawulira njiri. Ntabwo yajyaga bwumva, mwasaga n'abakubita ku rutare. Nga mulinga abakuba ku lwazi. Ariko nyashima Imana ko hari igihe idakorera mu kwizera kwacu, Naye neebaza Katonda kubanga takolera mu kukkiriza kwaffe, ahubwo igakorera mu bushake bwayo. naye n'akolera mu kwagala kwe. Imana yibare yahaye umwana Monica. Amen. So nagira ngo abantu bafite ako kana bakazane hano. Abantu abalina akaana ako bakaleete. Nagira ngo bakazane ako kana. Awo omwana atuta akaana kebwera akakomyewo. Afite ubuhamya bwinshi. Alina obujulizi bungi. Ako ngako. Kati obwo, So ni akantu yari afunguriyeho. abadde abatooleddeko butoozi. So azaduhereza ubuhamya bw'ukuntu bamutwaye ku nyanja Agenda tubuulira obujulizi engeri gye bamutwala ku nyanja saa 8 z'ijoro yambaye ubusa, saawa 8 ekiro ng'ali bwereere, ashaka umwana. ng'anoonya mwana. Afite ubuhamya Alina obujulizi so, bw'ukuntu ko yagiye ahantu bakamuhereza umuti, engeri gye yagenda ne bamuwa eddagala, bakamubwira ngo awuteke mu isafuriya, ne bamugamba eddagala eryo alifumbe mu ntamu, isafuriya ikiterura, entamu neeva ku kyoto, ikabasanga mu nzu bari bayisize hanze. Entamu neeva ku kyoto ebweru neyingira mu nyumba nga badde bagirese. Turakomeje n'icyumweru cyose Tukyali naye wiiki namba aduhereza ubuhamya. ng'atuwa obujulizi obwo. Nshuti yanjye, ndakwinginze, Mukwano gwange, va mu bigirwamana. Va mu byosinza ebyo ebitakwata. Va mu bigirwamana. Va mu ebyo byokola ebitakwata. Dufite Yesu utabara. Tulina Yesu ayamba. Umuhereza umwana. Tulina Yesu ayamba. Kugira ngo umwana muramureba. Omwana kirabika mumulaba. Kugira ngo umwana muramureba. Omwana yono mumulaba. Ni umwana mwiza. Omwana mulungi. Ni umwana w'igisubizo. Mwana wa byakuddamu. Naramubwiye nti kandi nujya kubanza umwana, Ate namugamba bwogenda okusooka omwana, uzabanza umwana w'umuhungu. ojja kusooka omwana omulenzi. Nuko narashima Imana. Mu butuufu twebaza Katonda. Turashima Imana ko itamuhaye abana b'ibiziramire, Twebaza Katonda kubanga teyamuwa abaana bati, ko itamuhaye abana b'ibigirwamana, teyamuwa abaana babifaananyi, ahubwo ikaba yaramuhaye abana baturutse iwayo. wabula n'amuwa omwana avudde eriye. Haleluya.